Yes! Muraneza! Muraneza muvandimwe. Amavubi, amavubi, amavubi. Amavubi y'u Rwanda yavu. Mama wararaye. Nanjye na. Yes! Mboti wote nyandungu. Mumeze mute bavandimwe. Buri muntu yivuga banyita ngenze imana bosco ariasi warutabura papa gomeze we bakwita nje banyita Abdulaziz Bwazizi umwana w'urucaca oya namuntu udafungwa bibaho namuntu udafungwa ubwo amakosa wareme n'uzongera amakosa ndarayime ariko wafanaga cyovu kuko yakoze amakosa none waje mu mavubi oya mavubi kucuraga zanga bigenze gute kuba janga wambaye dapo y'igihugu bimeze gute twaje gushyigikira ikipe yacu yego nk'abanyarwanda abazungu batazadusu zugura eh akabikarime akakire neza umukuru wa FIFA vuye hanga muri iki gihugu yaradushimye ni gute abandi bashaka kudusuzugura tujya gutera dukubite hasi twageze aho batwakira nabi batwimba ko dukora tize amazi batume n'amazi buri ugeze mu Rwanda bya bintu nk'abazungu bakora bakatume n'amazi kuki twatwihorora kuki utwe kuki twihora nka ukoze kose abakujyana muri gereza kuki nk'abafana bafunzwe ya amazi kuki batabajyanye muri gereza twe turabano ba twe twabakire neza tubakuko ndakubajije kuki batumenye amazi nk'abakinyi wewe wabivuga gute Rwarutabura reka mwunganire amazina yanjye ni musabye imana Manuel Arias Gacuma urarize ni gahunde twuriranye n'indege impamvu twebwe abanyarwanda tugira discipline urumva nimba tugiye hanze bakatumira utavuga discipline kuki federation na FIFA batajya bavuga kuki baduhana bagana makerebe kuki akipe batayana kuri batumenya amatwa ku myaka ubonye ko ubuyobozi bwa FIFA buvuye ino kari akantu bakoze nabo ntabwo ari abana barimo barareba oya naga ari FIFA umva kuri byagenze nago naga ari FIFA n'ubuyobozi bwiza nyine bo ubuyobozi bwiza bwarabibonye ibyo badukoreye ariko kubera ko bazi ku Rwanda twakira abashitsi neza bo bazi ko dufite umuco wa Kinyarwanda twe turi imfura turi intore ntiganya ahubwo ishaka ibisubizo urabyumva ikifuzo cyanyuma urashaka itsinziye urabona ikipe twaduhanganye batwibye penalty none yatsinze urifuza iki ku mavubi kugira gute ibyifuzo byawe itangazo natangaje kuva na kare hose ni ibitego bitatu by'amavubi kuko iriya batumenyeho amazi twe turabatsinda tunabubahe nta mazi tubamena kuko twe dufite disi muzee mpamvu mu bakinnyi bahe bari butsinde abataka bameze gute umukinnyi wese wo mu Rwanda ubu noneho ntabwo ari nk'abarya ba mbere na abubu ngubu bacanye ku maso umva naguce mu ijambo kuki abakinnyi bo hanze bagishaka kuki abacu batagishaka ngo bane igitego ntibyagenze gute noneho mba rero ngutangarize abakinnyi bacu bafite ishaka rirenze ryabo hanze kubera ko turi hano mu Rwanda kuko nabo bazi ko turaba tubari inyuma ariko nta mufana wemeye kwinjira muri stade ibyo nta kibazo gufana ni mu mutima kandi turaba turi n'inyuma ya stade nta kibazo kandi turahakubitira umudiho urya twakubitiraga hanze muri stade mu indani turawucinyira he hanze tunabategereza baza abakinnyi urababwira iki cyo wifuza mu bushobozi bwawe no mu rugo nuko wataye abana cyangwa no gukunda Rayon Sports ikintu natuma abakinnyi icyo nifuza ni amanota atatu ni insinzi bakora ibishoboka byose turashaka insinzi twongere turirimbe insinzi yego ikimenyimenyi amavuye minisitiri yavuze ngo amavuye amaze iminsi makumyabiri yavuze imyaka makumyabiri wari utaravuga njye nagiye muri Tunisia nka minisitiri wamushimira kuki wavuga ijambo yavuze ni irihe ijambo ryiza nashimira minisitiri ni uko yabanje gushyiramo akantu ko gukomeza abakinnyi anabereka ko hari ikintu gikenewe mu Rwanda abanyarwanda dukeneye uribuka muri covid uribuka amavubi sugera atsinda igitego ntabwo twamenye ko covid iriho twisanze hanze usoza buriya busabane rero nibwo dushaka icyo twatuma usoza